n'imyuka mibi muzeru rwashara bafasha ufite ibazo by'amaruzi y'amategano amaryano cyangwa amatongerano ibazo bya kandi zaguteje inyatsi ugakora ariko ntugire icyo ugeraho urukunda ntiruguhira kubera kandi uhora ubengwa buri munsi cyangwa wabaswe n'inzoga n'itabi gani uyu musaza ukomuka karwe k'abahinda gufashe hamagara 0785 45 62 66 ni 0785 45 62 66 muzehe rwasha mugana gukongoreho karande kameza miryango zakuzengereje.